ko Yesu ari hafi. Isi murikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Yesu ashimwe. Reka dushime Imana cyane, reka twongere tuyishimire kugira neza kwayo kwinshi. Reka tubonereho kwishimira uburyo iba yagiye irinda buri muntu wese, kandi iba yaturinze muri byinshi tuba twagiye ducamo. Ntago twabura kuvuga ko Satani aba yagiye aturwanya ku rugero rutandukanye, ariko urwo rugero urwego rwose rwaba ruriho, umugambi we nuko yazimiza ubugingo bwacu. Ariko Imana ishimwe cyane yuko iba ikiduhagazeho, Imana ishimwe cyane yuko iba ikituramburiye amaboko, Imana ishimwe cyane yuko abamarayika baba bagitanze amababa kuri twebwe bakaturinda iyo mitego yose, bityo tukabona nk'igihe nk'iki umuntu kuri njyewe nawe, kugira ngo tudahera mu bujiji cyangwa se ngo duhere mu byo Satani yaduteguriye, ariko yifuza yuko ibyo bintu tubitinzemo byazimiza ubugingo bwacu, ahubwo Imana itugarure ku mugambi wayo mwiza, umugambi wo kuducungura yamwe ifite mu bitekerezo byayo uhereye ikiremwa muntu. Imana ishimwe cyane rero yuko n'ubundi igiye kongera kutugaburira ijambo ryayo. Ndasaba Imana cyane ngo umuntu wese tugiye kubana muri kino cyigisho, ubwo tugiye kwiga icyigisho cya 8 ku byigisho turi kwiga by'igitabo cy'intambara ikomeye, icyigisho kivuga ibya Luteri imbere y'inama y'abategetsi bakuru. Luteri imbere y'inama y'abategetsi bakuru. Ndifuza yuko Imana iri buze kugenderera umutima wa umuntu wese uri hano, kugira ngo umwuka w'Imana atwumvishe icyo ashaka kutwumvisha, kandi dusoze Imana itugejeje. Imana iri buze kugenderera umutima wa umuntu wese uri hano, kugira ngo umwuka w'Imana atwumvishe icyo ashaka kutwumvisha, kandi dusoze Imana itugejeje ku mwanzuro ukomeye cyane, kandi tweretse icyo yifuzaga kutubwira muri kino cyigisho. Rero numva mbere yuko n'umundi dutangira, reka twongere twiragize Imana. Mana, turagushimye, turaguhimba, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turakuraritse muri kano kanya ngo ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, Mwuka Wera amanukire kubana nanjye. Amagambo yose ndi buvuge, mvuge incuro n'imbaraga ya Mwuka Wera, kandi nabumva bose bumvishwe nawe. Tuze kugera ku musozo dushima urukundo rwawe, mu izina rya Yesu, amen. Ngira ngo murabizi muri ino minsi nk'uko dusanzwe tubimenyereye, tumaze iminsi turimo twiga igitabo cy'intambara ikomeye, kandi Imana iminsi turimo twiga igitabo cy'intambara ikomeye, kandi Imana niba ikiduhaye agahe, nubwo bwose tubona ibintu birushaho kugenda biba bibi, ndetse umuntu akaba mu by'ukuri atashinga avuge ngo ejo buzacya bimeze gutya, kubera yuko ubu ngubu turi mu gihe aho umuntu akwiriye kwita ku bugingo bwe, ariko akabwitaho nk'aho umunsi w'ejo atazaba ariho. Kubera yuko ubu turi kujya kubona tukabona uko umuntu yaraye ibintu bimeze, bugacya abona ibintu byahindutse, ibintu hagafatwa imyanzuro mu ijoro, abantu bamwe banasinziriye, kugeza ubwo umuntu umwe ejo bundi yambwiye amagambo akomeye ngira ngo mbabwire, ariko nyatekerezaho. Yarambwiye ati ubu ngubu ndabona yuko bikwiriye ko abantu b'Imana bagakwiriye gutangira gutekereza, ufite ubushobozi cyangwa se uwifuza kugira ahantu aba akavuga ati aha ngaha niho ndi, akavuga ati uko byasa kose aha hantu mpariye nk'aha ngaha, ariko buriya wenda se nzajya njya gukora business mu mujyi nongere ntahe. Kubera ko biratangaje kubona uburyo muri iyi minsi umuntu ari kugenda
maze akajya kubona akabona hafashwe ibyemezo bishobora gutuma ahita akamara nk'ukwezi atongeye kugera iwe kubera ingamba zafashwe kandi zidasanzwe. Ejo bundi nabonaga umugabo umwe kuri YouTube arimo avuga ati rwose ubu ngubu ndi umugabo wubatse, ariko biratangaje kubona baramfungiye muri Kigali nkaba ngiye kumara nk'ibyumweru 2 kandi nari naje muri gahunda zitandukanye z'umuryango. Uwo mugabo yambwiye amagambo akomeye cyane, arambwira ati reka nkubwire, ubu ngubu ibintu byo gutekereza muri uwo, abantu bakwiriye kuvuga bati aha hantu ndumva ari ahantu nshobora no kumara n'amezi angahe mfungiwemo, ariko nkumva ko aho hantu hanyuze. Niyo mpamvu nshuti bavandimwe, ibintu igihe dusohora hanyuze. Niyo mpamvu nshuti bavandimwe, ibintu igihe dusohoyemo, ndagira mbabwire ko ari igihe gikomeye cyane. Ndagira mbabwire ko byonyine ibintu turi kwibonera n'amaso yacu, uretse ko abantu buriya ikintu cyo kwigira ku bimenyetso bigenda bisohora n'ibiba biri kuba, iki kintu abantu gikunze kumera nk'aho batagishyikiriye, ariko ndagira mbabwire ko byonyine ibintu biri kuba bishobora kwigisha umuntu uzi kwitegereza. Ijambo ry'Imana rijya rivuga ngo uzi ubwenge niwe uzitegereza ibyo, ariko ndagira mbabwire yuko Imana itwunguye ubwenge, byonyine ibintu biri kuba byagira icyo bitwigisha. Rero ubwashize nzi yuko twari turimo tuganira icyisho cya 7 kivuga ngo Martin Luther yitandukanya na Roma. Twabonye uburyo Martin Luther yabaye umuntu w'intwari ngo mu gihe cye. Uyu mugabo ngo yari umugabo w'umunyamurava, uyu mugabo ngo nta kindi kintu yatinyaga mu buzima gusa icyaha, kandi ngo yari yarahagurukijwe n'Imana afite intego imwe rukumbi yo kumurikira abatuye isi umucyo w'ubutumwa bwiza, akabura urumuri rw'isi. Uyu mugabo rero twabonye yuko kubw'umuhate we ndetse no kugira ishyaka ry'iby'Imana ndetse no kumva atinya Imana mu mutima we, ijuru ryaramukoresheje, kandi kuko ashyira ahagaragara ibinyoma byari byarigishijwe n'itoro gatolika, Kiliziya Gatolika ry'i Roma, maze abantu benshi cyane bakurwa mu mwijima berekezwa mu mucyo. Ibi bintu nubwo bwose Martin Luther yabikoze atari ukuvuga ngo nuko yibereye mu mutekano, ahubwo yari yarafashe ubugingo bwe abushyira mu maboko y'Imana, amera nk'utakirebaho, ahubwo gusa asigara yishingikirije ku masezerano y'Imana n'uburinzi bw'Imana. Kubera icyo kintu cyo kwizera Imana, ari nacyo kintu umuntu wese asabwa muri iyi minsi. Nakunze kubabwira ikintu kandi nzakomeza kugisubiramo, cyitwa ko muri iyi minsi ubu dukeneye kwiringira amasezerano y'Imana, kuyizera mu buryo bukomeye cyane. Uyu muntu bita Martin Luther nababwiye uburyo twari bisomaga muri kino gitabo cy'intambara ikomeye, uburyo yabaho imibereho imurije cyane. Iyo mibereho akayibamo yiga ari umukene, ariko Imana ikagenda imuteza imbere kugeza ubwo yasoje kaminuza, ariko aza kuvumbura ibinyoma bya Roma. Twabonye ibinyoma bigeze muri 5 Roma yari yaragiye yigisha akabibamo, ariko ibyo bintu akabamo bitewe n'uko ntabwo yari azi Bibiliya, kubera yuko nawe yari yaramenyereye nk'ibyo abandi bose bamenyereye. Ndetse nababwiye ko n'iki gihe abantu bakibimenyereye byo kwigishwa basomerwa, abantu ntiberekwe Bibiliya mu mwuzuro wabo, kugeza ubwo mu matorero amwe asenga ku munsi w'icyumweru, ndetse n'itoro ku munsi w'icyumweru, ndetse n'itoro Kiliziya Gatolika ari ryo riyahatse ndetse ryagiye riyabyara kubera ibinyoma n'ubuyobe bwaryo. Ayo matorero abayoboke bayo benshi baba bariho bameze nk'abantu bari gusomerwa, bameze nk'abantu batakigira mu ijambo ry'Imana, kugeza ubwo ibitabo bimwe Imana iba yarahishuye. Nababwiye nk'ibitabo 2, igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe, abantu baba ari abashyitsi kuri ibyo bintu, kugeza ubwo ushobora kubabwira nk'ibintu biri muri ibyo bitabo, havugwa nk'ibintu by'inyamaswa, havuga nk'ibintu ngo nk'amagambo ikiyoka, ibyo bintu cyangwa se nk'amahembe, bakumva ni ibintu bidasanzwe. Kandi y'abayobozi babo bagiye kubabaza, barababwira ngo ayo ni amayobera matagatifu. Ariko biba bitangaje kubona abayoboke babwirwa ayo magambo nk'ayo. Umuntu akarinda avuka, agakura ari mu itorero, akarinda asaza, akageza no ku rwego rw'uko azana imvi, kandi yitwa ngo arasenga, ariko adashobora gusobanura ubwiru buri mu gitabo cya Daniel ndetse n'ibyahishuwe.
Ibi bintu biratangaje. Mbese niba Imana ibyo bitabo yarabigize ubwiru, ni gute izina ry'igitabo ubwacyo giheruka Bibiliya Yesu Kristo ubwe yakiyitiye ibyahishuwe? Kandi mu magambo atangira icyo gitabo, ndagira ngo mbasomere ayo magambo kugira ngo wowe wagomye kuyobwa igihe kirekire kugeza ubwo ubu ngubu utasobanuraho ibintu, aho isi ihagaze, aho ubuhanuzi bugeze, ushingiye ku gitabo cy'ibyahishuwe, ukwiriye kuva mu bitotsi. Kandi nababwiye yuko igihe turi kwiga ibya Martin Luther dukwiriye kureba ku ngingo zaranze imibereho ye, uburyo yitandukanyije na Roma n'icyatumye yitandukanya nayo. Ibyo bikabera umuntu wese amendezi, ndetse n'impamvu yatuma nawe ashyira agatima impembera, agatekereza neza, bityo akareba niba mu by'ukuri ibintu byose nta kintu cyaba gihari cyatuma nawe. Amagambo ngira ngo mbasomere kugira ngo abantu mwuka w'Imana adufashije abantu bave mu bujiji kandi bave mu binyoma babeshwe igihe kirekire. Igitabo cy'ibyahishuwe gifite amakuru akomeye cyane. Ntangazwa n'uburyo ubu ngubu abantu benshi cyane, amadini menshi cyane, ndi kujya kumva nkumva abantu bari mu bintu ngo by'ubuhanuzi, ndi kujya kumva nkabona utuntu turi gucicikana, ngo abantu ngo basenge ngo ibiki n'ibiki, kubera yuko abantu batabazi ikipe ikina n'iyindi, kubera ko abantu batabazi ngo ibintu biva hehe bigeze hehe. Ubu usanga Satani agenda bacundacunda. Ariko mu rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere ku murongo wa 19 hari amagambo avuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mugize neza nimuryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuze umwijima rigakesha ijoro, kugeza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu. Dufite ijambo ry'Imana Imana yaduhaye rigakesha ijoro, kugeza aho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu. Dufite ijambo ry'Imana Imana yaduhaye ryahanuwe. Mbese ntidufite ubuhanuzi buri mu byanditswe byera butubwira iherezo ry'ibihe, uburyo intambara iheruka ya Kristo na Satani izaba imeze, ku buryo tutagumya ducundaganwa n'utuntu abantu bagenda bavuga, tugenda tuva hirya no hino kugeza ubwo abantu ubona babuze ahantu bafata. Ndagira mbabwire ko igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe kirimo kirahishura amakuru neza y'ibihe duhagazemo. Ku muntu weza wiga ubuhanuzi yitonze, nk'iyo turebye ibyahishuwe cya 13 tubona yuko ubu ngubu ariho urugamba rusobaniye, tubona yuko urugamba ariho rugeze rwa Kristo na Satani. Ariko abantu benshi cyane iyo basoma nk'iby'inyamaswa yavuye mu nyanja, bagasoma iby'inyamaswa yavuye mu gitaka, bagasoma uburyo inyamaswa yavuye mu gitaka izawuhasha inyamaswa yavuye mu nyanja, uburyo izatayo, ibyo bintu abantu benshi cyane bari incoberamahanga, maze ugasanga abantu bibereye mu buhanuzi. Mbabona ubuhanuzi bugenda bucicikana ku ma YouTube, ariko ibyo bintu ugasanga biri kuvuga ngo ibya Antikristo, bakavuga ngo Antikristo azaza. Ibyo bintu biba bitangaje cyane. Iyo urebye ukuntu abantu bafite ikibazo gikomeye cyane mu isobanukirwe y'ubuhanuzi, wumva agahinda kakwishe. Mbese iki gitabo cyari gikwiriye kuweza cyitwa ibihishwe cyangwa se amabera matagatifu? Oya, kubera yuko iyo turebye ku murongo ku gice cya mbere cy'ibyahishuwe, uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3, hari amagambo ngira ngo ngusomere mbere yuko twinjira muri iki cyigisho. Hari amagambo avuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo byarahishuwe ntabwo bihishwe, iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Uhamya ibyo yabonye byose ari ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Niba igihe kiri bugufi, Yesu Kristo aratubwira yuko hahiriwe abantu bazita kuri ubu buhanuzi, kubera yuko nibwo buhishemo uburyo ibintu byose ubu bimeze. Aho duhagaze ushobora kuhabona wize igitabo cy'ibyahishuwe, aho twenda kujya ushobora kuhamenya wize igitabo cy'ibyahishuwe. Ariko iyo mbona ukuntu abantu baba bameze nk'abatazi ibintu bigiye kuba, ndetse bakaba bameze nk'abatazi ibihe duhagazemo, ibyo bintu birantangaza cyane. Ndagira ngo utangarize inshuti muvandimwe, kimwe mu kintu cyatumye Martin Luther
Luteri yitandukanya na Roma ni ubuyobe bukomeye cyane yasanze Roma yarakize waminuje, kandi Martin Luteri yemeraga ubukatolika cyane, kandi ibyo bintu yari yarabirundukiyemo. Ariko kubera yuko mu by'ukuri ikintu yashakaga cyarutaga ishimwe ry'abantu, yifuzaga ubugingo buhoraho, igihe yari amaze gusobanukirwa n'ukuri ku binyoma bitandukanye nko kugurisha imbabazi z'Imana, kwigisha inyigisho yo kwihana nabi, ibintu inyinshi ivuga ko kwezwa bidashoboka, ndetse n'ubwirasi n'ibindi bintu bibi byinshi cyane n'indurugensiya, Martin Luteri nibwo yagiye kuri kiliziya aho bita i Wittenberg, aho yari umupadiri aho ngaho, maze igihe hari hateraniye inteko nkuru y'abantu benshi cyane, Martin Luteri amera nk'uhaza ubuzima bwe, amanika amahame 95 agaragaza ibinyoma bya Roma. Guhera icyo gihe Martin Luteri yahise ko atangira guhangana mu buryo budasanzwe n'itorero kiliziya gatolika, amanika amahame 95 agaragaza ibinyoma bya Roma. Guhera icyo gihe Martin Luteri yahise ko atangira guhangana mu buryo budasanzwe n'itorero kiliziya gatolika ry'i Roma, yiyemeza gushyira ukuri ahagaragara niyo byamusaba kubura ubugingo bwe. Rero kice tugiye gukomeza muri kano kanya kiza gisubukura igice cya 7 cyavugaga ngo Martin Luteri yitandukanya na Roma. Naringize ngo mu gihe tugiye kwiga icyisho kivuga ngo Luteri imbere y'inama y'abategetsi bakuru, ubanze wumve ikintu cyatumye Martin Luteri agera imbere y'ino nama y'abategetsi bakuru. Ntabwo ari ibintu byapfuye kuza gusa, ntabwo yari ajyanywe wenda se nuko yakoze ibyaha nk'ibyo abandi bantu bakora nk'ubusambo cyangwa se uburiganya, ahubwo ahantu yahagiye kubw'impamvu z'umurimo w'Imana, kubwo kuvuga ukuri adakebakeba, adaca ku ruhande, ariko nabwo akakuvugira ahantu hari abanzi. Nshuti muvandimwe, wowe ukurikiye iki cyigisho, ndagira nkubwire yuko igihe cyose wumva iki cyigisho hari ibintu bikomeye cyane ukwiriye gutekereza. Hari ibintu bikomeye cyane ngira ngo utekereze. Mbese iyo twumvise amagambo avuga ngo Luteri ajyanwa imbere y'inama y'abategetsi bakuru, ni ikihe kintu ushobora guhita kutekereza? Luteri nubwo bwose yajyanywe muri imbere y'inama y'abategetsi bakuru, ariko ndagira nkubwire yuko yari afite ahantu, yari afite uwo ageze ikirenge muke, nawe wigeze n'ubundi ushyirwa imbere y'abategetsi bakuru kugira ngo agire ibyo abazwa. Iyo urebye muri Yohana igice cya 15 ku murongo wa 20, Yesu Kristo yigeze yibwirira abigishwa be, arababwira ngo umugaragu ntaruta shebuja. Reka nsome ayo magambo kugira ngo hari wenda mwumve Luteri ikintu yakoraga, niwe yari ageze ikirenge mu igihe cyose. Natwe twakurikiye Yesu Kristo dushobora gutangira gutekereza ku bintu natwe tugomba gutangira kwitega. Ndifuza yuko iki cyigisho kiza gusoza gihumuye amaso y'abantu bose bavuga yuko muri iyi minsi bamaramaje gukurikira Imana, maze bamere nk'aho babumburiwe cyangwa se bafunguriwe ipica y'ibintu bidutegereje. Kandi ibyo bintu turaza kureba ikintu Martin Luteri yishingikirijeho, urugamba uburyo yarurwanye. Umuntu wese wumva yuko yakurikiye Imana muri iyi minsi, cyane ko Satani yakajije umurego kandi yateguye ibintu bidasanzwe ndetse n'ubugome budasanzwe, umuntu bimusabe noneho gusenga binarenze uko Martin Luteri yabikoraga. Kubera iki mbabwiye ngo birenze uko Martin Luteri yabikoraga? Luteri yabikoraga kubera iki mbabwiye ngo birenze uko Martin Luteri yabikoraga? Impamvu mbibabwiye nuko iyo turebye ku ipaji ya 13 y'igitabo Intambara Ikomeye mu ijambo ry'ibanze, hari amagambo avuga ngo mu myaka 6,000 Hoseya Kibi w'umunyambaraga wahoze ari umukuru w'abamarayika b'Imana yirunduriye mu murimo wo kuyobya abantu no kubarimbura. Kandi ubwenge bwagutse bwa Satani n'ubucyakura yungutse ndetse n'ubugome yakusanyije muri izo ntambara zamaze igihe kirekire, azabisuka ku bantu b'Imana mu ntambara iheruka kugira ngo abarwanye.
iki kintu rero, niba Satani azakusanya ubugome bwe bwose n'ibintu yagiye yunguka, ibyo bintu akabikoramo ikintu gikomeye azakoresha, kandi abantu bose bavuga yuko bakurikiye Imana, ibyo bintu bikwiriye gutuma umuntu wese afata iyo ariyo, bitari ibintu bimeze nko gupfa kwigendera. Bavandimwe, ndababwira ko ubu dukeneye umushyikirano n'Imana wimbitse, ku buryo, reka mbabwire umurongo duhagazeho. Ubu murongo duhagazeho ni umurongo uvuga ngo ikintu cyose ijuru ryansaba, ikintu cyose byaba binsaba kugira ngo mbone imbaraga yasezeranywe yo kwinjira mu bihe tugiye kwinjiramo, icyo kintu ntiriwe nzuyaza, ndashyizemo ubwenge bwinshi. Nababwiye ikintu cyitwa kumvira nk'umwana muto, nicyo kintu cyonyine gishoboka kugira ngo abantu bose bavuga ko bakurikiye Kristo muri iyi minsi bazinjire mu bwami bw'Imana. Umuntu wese ugifite gushidikanya ku bintu by'Imana, Imana ikavuga, umuntu akamera nk'utegereje kureba icyo Imana iri kuvuga, cyangwa se kuzashyira mu bikorwa ejo icyo Imana imutegeka gukora, uwo muntu ntari mu mwanya wo kuzinjira mu bwami bw'Imana. Kandi iki kintu nkibabwije ukuri, ubu ndagira mbabwire ko tugeze mu gihe cyo gusa. Icyo nicyo bita kwemera ubwami bw'Imana nk'umwana muto. Kandi impamvu ndi kubabwira iki kintu ni uko ibyo bintu, abantu bafite uwo mutima nibo bantu bonyine biteguye guhabwa imbaraga, kuko ijambo ry'Imana rivuga mu Byakozwe igice cya 5 ku murongo 32 havuga ngo Imana yaramuzuye imwicaza iburyo bwayo ngo abe ukomeye, ahesha Abisirayeli kwihana no kubabarirwa ibyaha. Natwe turi abagabo b'ibyo, hamwe n'umwuka wera uwo yahaye abamwumvira. Mwuka w'Imana ahabwa abantu bumvira Imana kuri buri ntambwe yose. Ndagira mbabwire yuko iyi mvura y'itumba abantu bamaze igihe basengera ari nayo mbaraga izatuma abantu baca mu gihe tugiye kwinjiramo, kuko umuhanuzi Zekariya bivuze neza ku murongo wa 4, Zekariya 4:6 aravuga ngo si kubw'imbaraga kandi si kubw'amaboko, ahubwo gusa ni kubw'umwuka wera. Iyi mbaraga abantu bahora basengera, biratangaje kubona abantu bahora basenga ariko badakora ibihwanye n'ijambo ry'Imana. Igihe cyose abantu bakora ibyo bintu, ntago isezerano ry'Imana rizasohora, kuko isezerano ryo guhabwa imbaraga dukeneye ni isezerano ry'ikigombero, rigusaba kubanza kugira ibintu nawe ushyira mu bikorwa. Ntabwo ushobora kuba mu mwanya wo gusaba imvura y'itumba mu gihe hari ingingo imwe rukumbi wirengagizaho mu mucyo w'ijambo ry'Imana. Impamvu nkubwira ibi bintu ntabwo ari amagambo yanjye, ahubwo iyo turebye mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, ku cyigisho kivuga ngo kwitegura gusukirwa imvura y'itumba, bavuze amagambo avuga ngo neretswe ko ari nta n'umwe ushobora guhabwa ihembura keretse gusa amaze kubona intsinzi kuri buri futi ryose rijya rimwizingiraho. Ibi bintu biradusaba kumara igihe kirekire dusenga kugeza ubwo kamere inarijye yacu ishonga, maze ubushake bw'Imana akaba aribwo bukora mu mitima yacu gusa. Ubu tugeze mu gihe cyo kwiga icyigisho cyitwa gukurikira Yesu. Dukeneye kwiga ikiguzi cyo gukurikira Yesu mu buryo bwimbitse, nta kujenjeka kurimo, kandi tutameze nk'abantu turi kwikinira. Tukiga neza mu buryo tugafata igihe tukavuga ngo ubundi gukurikira Yesu bisaba kiguzi ki, kandi icyo kintu umwuka w'Imana yamara kugitwumvisha tukihutira kugikora, tudagiye gushyiramo filozofi nyinshi cyane. Uyu mugabo bita Martin Luther, nshuti bavandimwe, ndagira mbabwire yuko iyo turebye muri bya somo nababwiraga, Martin Luther yashyizwe imbere y'inama y'abategetsi bakuru, ariko Martin Luther yageraga ikirenge mu cy'undi muntu, kandi uwo muntu nta wundi ni Yesu Kristo. Kandi natwe niba twiyemeza kuzavuga ukuri nk'uko Martin Luther yakuvuze, natwe tugomba kwitega yuko tugomba gushyirwa imbere y'inama y'abategetsi bakuru muri kino gihe cyacu. Yohana 15 ku murongo wa 20 hari amagambo avuga ngo mwibuke ijambo nababwiye nti umugaragu nta utashebuja, niba bandenganyije namwe bazabarenganya, niba
bitondeye ijambo ryanjye n'iryanyu naryo bazaryitondera. Ndetse dushobora kongera kureba muri Mateke cya 10 umurongo wa 16 tukareba amagambo n'ubundi ajya kumera nk'ayo tumaze gusoma. 10:16 hari amagambo avuga ngo gatandatu, hari amagambo avuga ngo ariko hari amagambo avuga ngo dore batumye muri nk'intama hagati y'amasega, nuko mugira ubwenge nk'inzoka kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Ndetse bifuza ko dusoma na Luka cye cya 21, Luka 21 umurongo wa 12, Luka 21 umurongo wa 12 hari amagambo nifuza yuko dusoma mbere ko dukomeza kureba ibya Ruteri imbere y'inama y'abategetsi bakuru. 21:12 amagambo avuga ngo ariko ibyo byose bitaraza bazabafata babarenganye babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe babashyira abami n'abategeka babahora izina ryanjye. Nshuti muvandimwe, niba wumva mu by'ukuri nari nsomye muri Luka cye cya 21 umurongo wa 12 niho nari nsomye amagambo avuga ngo ariko ibyo byose bitaraza bazabafata babarenganye babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe babashyira abami n'abategeka babahora izina ryanjye. Izina ry'Imana mu kuva igice cya 34 bivuga imico y'Imana, kandi imico y'Imana bivuga amategeko y'Imana. Niyo mpamvu umuntu wese wumva yuko ari mu ruhande rw'Imana akwiriye kumenya yuko ubuhanuzi ari ubuhanuzi bumutegereje. Akwiriye kumenya yuko ibi bintu tugiye kureba bya Martin Luther ni ibintu vuba cyane bidatinze tugiye gusakirana nabyo. Umuntu wese akwiriye kuturaza inshinga kurenza ikindi kintu cyose umuntu ashobora gutekerezaho, kubera yuko nzi neza ko umuntu niba ari mu mwanya wo gutekereza kuri ibi bintu akajya abyuka ari kubitekerezaho, akajya ajya mu kazi ari kubitekerezaho, akajya ajya kuganira n'inshuti ze ari kubitekerezaho, akajya ajya kuryama ari kubitekerezaho, ntekereza yuko ibi bintu ibizabisigaye Imana izasohoza isezerano. Kandi nasomye amagambo avuga yuko Imana izatanga imbaraga ya Mwuka Wera ikubye inshuro nyinshi imbaraga yatanze ku munsi wa Pentekote, kubera yuko tuzaba tugiye gusakira, azaba ari urugamba ruheruka. Ndababwiza ukuri yuko ibihe bituri imbere akaga kadutegereje. Nimuzajye mubona ubutumwa buvugwa mubone mu by'ukuri abanzi b'ubutumwa bwiza bameze nk'abacegetse, ndagira mbabwire ko Satani ari gutegura ibihano, Satani ari gutegura akaga gashishana, ari gutegura akaga abantu benshi cyane kuri abanzi b'ubutumwa bwiza bameze nk'abacegetse. Ndagira mbabwire ko Satani ari gutegura ibihano, Satani ari gutegura akaga gashishana, ari gutegura akaga abantu benshi cyane bazitegereza kubera kubura Mwuka Wera bagahita kwamera nk'abashongeye imbere y'ibyo bintu. Kwizera kwabo kugashoboka, kwizera kwabo kugashonga. Njya nkunda kubwira abantu iki kintu, ushobora kwibaza impamvu mbanje gutinda kuri iki kintu mbere ko twinjira mu cyigisho. Ndagira nkubwire yuko iyi mibereho ya Martin Luther ntago ari imibereho umuntu yapfa kugeraho adafite umushyikirano wimbitse n'Imana. Turi gusabwa umushyikirano wimbitse n'Imana, kandi niba uwo mushyikirano udahari ibyacu bizasoza bibaye nk'ibya Petero. Ya mbere tubona yuko Martin Luther igihe yari amaze ubugorozi bwe bumaze kujya mbere, Martin Luther yari ari isagiso, ariko Martin Luther tubona yuko mu by'ukuri ubugorozi bwe bwari buhangayikishije ubupapa cyane. Nicyo kintu none batangiye batubwira ku paragrafe ya mbere, nuko none ubupapa mu guhangayika bwumvaga bwakikiza uwo mwanzi, ndetse kugeza ubwo hatangiye gukorwa propagande z'uburyo mu by'ukuri Martin Luther ivugabutumwa rye cyangwa se gahunda ze zahagarikwa ndetse agacirwaho iteka. Ariko mu gutekereza ibyo ngibyo
umutware w'isagiso we ntago yigeze, kubera ko muri icyo gihe igihe Martin Luther ubugorozi bwe bwazamukaga, hano nicyo bari kutubwira. Hano bavuze kuri paragrafe ya bavuze ngo umwami mushya witwa Charles wa gatanu yari yaragiye ku ngoma mu Budage, maze intumwa za Roma zihutira kuza kumuha impundu zigira ngo zivuze. Kuri paragrafe yavuze ngo umwami mushya witwa Charles wa gatanu yari yaragiye ku ngoma mu Budage, maze intumwa za Roma zihutira kuza kumuha impundu zigira ngo zimushyeshye, bityo azakoresha imbaraga ze arwanya ubugorozi. Ariko ku rundi ruhande umutware umwe w'isagiso wari warafashije cyane Charles kugera ku ngoma, we yamugiriye inama yo kutagira icyo akora kuri Luteri atabanje kumutega amatwi. Iyo ukomeje hano ubona yuko ikintu bari kuvuga hano, igihe Martin Luther yaramaze guhagurukira kugaragaza ukuri kw'ibinyoma bya Roma, kandi imbaga y'abantu benshi cyane ikaba yaramukurikiraga ikumva ukuri ayibwiriza ndetse bagahindurwa nako, ubupapa bwagize ikibazo gikomeye cyane kugeza ubwo batangiye gucura imigambi. Igihe rero uyu mwami bita Charles yaratangiye kuyobora Ubudage, nibwo tubona ubupapa bwatangiye kugenda bukora propagande kugira ngo bacireho Luther iteka. Ariko uyu mutware w'isagiso hano bita isagiso, we kubera ko yaragiye yumva ibintu, mutware w'isagiso yari ari mu bantu bari inshuti za bugufi z'umwami Charles w'Ubudage. Nuko none amugira inama amuga ati rero nubwo bwose ubupapa bufite imbaraga kandi bukaba buri kuza bugushyeshya bukubeshya, ariko ndakwinginze ntugire iteka uri buce ku muntu bita Martin Luther utabanje kumva ibyo yiregura, kubera yuko inyandiko ze zagiye zisuzumwa ahantu hose, ariko nta kosa ryigeze riboneka mu bintu Martin Luther avuga. Ushobora kwibaza ati mbese ibintu byaje kugenda gute kugira ngo Martin Luther amere nk'umuntu ugiye gushyirwa mu maboko y'abategetsi cyangwa se gucirwaho iteka? Igihe ibintu byari bimaze kuba, hari ikintu hano ngira ngo usomere uburyo ibintu byakomeje. Icyo gihe amashyaka yose yarahanze amaso ku nama nkuru y'intara z'Ubudage yendaga guteranira vuba mu mujyi w'Iwomo. Nyuma y'igihe yose yarahanze amaso ku nama nkuru y'intara z'Ubudage yendaga guteranira vuba mu mujyi w'Iwomo. Nyuma y'igihe gito umwami Charles yimitswe. Iki kintu ukuntu byakomeje, wenda kugira ngo twihute, nuko byaje gusoza hakomeje kubaho ikintu kimeze nk'amakimbirane. Wenda reka nsome ku paragrafe ya gatatu, reka nsome ku paragrafe, reka nkomeze hano. Hari hariho ibibazo bya politike bikomeye ndetse n'izindi ngingo byagombaga kwigwa. Umutware w'isagiso we yari yaravuze ko nta muntu n'umwe, yaba umwami w'abami cyangwa undi wese, wigeze yerekana ko inyandiko za Luther ziri mu makosa. Ndi gusoma ku paragrafe ya mbere, niyo magambo nababwiraga ko uyu mutware w'isagiso yabwiye umwami Charles ko adakwiriye kumva iby'ubupapa buriko rw'inzira rutuma arindwa kugira ngo ashobore kujya kwisobanura imbere y'urukiko rugizwe n'abacamanza n'abahanga b'inyangamugayo kandi badaca urwa kibera. Rero iki kintu cyarakomeje hano kugeza igihe koko Martin Luther yaje baje kwanzura yuko Martin Luther agomba guhamagarwa imbere y'inama y'abategetsi, maze agasobanura ibyo bintu nk'uko uwo mutware w'isagiso yari yabisabye umwami Charles w'Ubudage mbere y'uko yagira ikintu iteka yaca ku muntu bita Martin Luther. Martin Luther igihe babimubwiraga, iyo urebye ku paragrafe ya nyuma harimo amagambo ngira ngo mbanze nkubwire iyo ubutwari bwarangaga uyu muntu w'Imana bita Martin Luther n'uburyo yakundaga Imana kurenza uko iwe yikunda, maze ibyo bintu byibura bitume twinjira mu cyigisho turi gutekereza ku bwitange bw'uyu muntu w'Imana bita Martin Luther. Paragrafe nyuma baravuze ngo icyo gihe ubuzima bwe bw'uyu muntu w'Imana bita Martin Luther. Paragrafe nyuma baravuze ngo icyo gihe ubuzima bwe bwari bumaze gucika intege cyane, ariko yandikiye igikomangoma ati niba ntashobora kujya Iwomo mfite amagara mazima, bamaze kumubwira ko azajya imbere y'iyo nteko y'abategetsi, bazanjyanayo ndwaye nk'uko ubumeze. Yari afite intege nkeya.
kuko niba umwami w'abampamagara sinshobora gushidikanya ko ari uguhamagara kw'Imana ubwayo. Niba bashaka kungirira nabi, ndetse ibi birashoboka kubera ko atari bo babyibwirije kumpamagara, iki kibazo ngishyize mu maboko y'Imana. Wa wundi warindiye abasore batatu mu itanura ry'umuriro aracyariho kandi ari ku ngoma. Imana nibona atari ngombwa kundinda, ayo magambo niyo ngira nkubwire, Imana nibona ko atari ngombwa kundinda, ubuzima bwanjye ntacyo buvuze. Reka gusa twe gutuma ubutumwa bwiza busuzugurwa n'inkozi z'ibibi, kandi ni mucyo dusese amaraso yacu kubw'ubutumwa bwiza, kuko dutinya inkozi z'ibibi zatsinda. Ntabwo ari ibyanjye gufata umwanzuro niba kubaho kwanjye cyangwa gupfa bizagira uruhare rukomeye ku gakiza k'abantu bose. Mubasha kwitega ko icyo ari cyo cyose cyambaho. Uretse guhunga cyangwa kwisubiraho, sinshobora rwose guhunga no kwisubiraho. Yaravuze ngo ikintu cyose mukitege ko ngewe ndi bwemere ko kimbaho. Icyakora icyo mutari bwigere mutekereza ko cyambaho ni ikintu cyitwa guhunga cyangwa se kuza kwisubiraho ku myanzuro ndiho. Uyu ni umuntu w'Imana. Imana ikeneye abagabo nk'aba ngaba muri iyi minsi. Ndagira mbabwire yuko ubu ngubu tugeze ahantu umuntu wese uri mu bintu by'Imana ameze nk'uwikinira. Namugira inama yo gufata igihe neza agatekereza. Muri Luka cya 14 umurongo 28 baravuze ngo, ninde muntu w'umunyabwenge ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende utabanza kwicara ngo abari ntiya z'amatafari zizayuzuza, kugira ngo ahari uwo muntu ataba atangiye kubaka inyubako, maze iyo nyubako yagera hagati ikamunanira ituzuye, abantu bose bamureba bagatangira kumuseka bakamubwira bati, uyu muntu twabonaga yaratangiye kubaka inyubako kandi afite gahunda yo kubaka inzu ndende, ariko bisoje igize gute? Imunaniye. Ndagira nkubwire mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo ku ipaji ya 49 baravuze, bajya kuvuga kuri ayo magambo, baravuze ngo agakiza ntabwo kagurwa cyangwa kagurishwe, ngo ariko mu bundi buryo karagurwa ndetse kakagurishwa, ariko ngo ntabwo umuntu agurishwa. Ariko ngo ntabwo umuntu mu by'ukuri cyagatanga hari intiyazi bigaragara nk'amafaranga. Umukire n'umukene bose nta muntu n'umwe uhejwe kuri ko. Ariko bavuze amagambo akomeye cyane, baravuga ngo icyo tugomba kukagura ni iki? Ni ugutekereza ku cyo bizadusaba, ku mbaraga bizadusaba, igihe bizadutwara, ibyacu bizadutwara, kugira ngo kugakiza tukagereho, kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Ndagira mbabwire yuko hari ikiguzi bisaba, hari ibintu tugomba guhara tukabisiga. Ibyo bintu nibitaba gutyo, ibyacu bizamera nk'iby'umusore w'umutunzi. Mbega ukuntu isi ikeneye abagabo bameze nka Martin Luther. Mbega ukuntu ibihe tugiye kwinjiramo bimeze nk'ibya Martin Luther, ndetse bibirushije gukomera. Ariko mbega ukuntu iyo dusoma ibintu by'umugabo bita Martin Luther tuba tumeze nk'abumva nkaho ari ubuzima budashoboka. Ibi bintu yaratsindwaga, kandi yavuze, bamwanditseho amagambo ku ipaji ya 52 mu gitabo cy'intambara ikomeye, bavuga ko uyu mugabo ngo yamoraga igihe kirekire ari mu rwiherero, ari gusuka amaganya ye y'umutima imbere y'Imana. Ngiye abantu bamwumvaga ari gusenga mu cyumba, ngo babaga bumva ameze nk'umuntu mu by'ukuri uri kwivugisha, arimo asuka amaganya y'imbere y'Imana ayitakambira. Kandi ngaho hantu mu cyumba cy'urwiherero niho mu by'ukuri ngo yafataga amasezerano y'Imana yagundiriye y'uburinzi bwayo no gukomera kwayo no guhabwa imbaraga nayo, bityo ngo ayo masezerano ngakayagundira ngo yiturije aho hantu agakuramo imbaraga idasanzwe yo kubana n'Imana no gukora umurimo wayo. Martin Luther rero igihe yari amaze gufata icyemezo, abwiye abantu ati, ngewe ntabwo ikibazo ari ugupfa, ntabwo ikibazo ari ukugenda ukundi kuntu, ikibazo ni uko gusa Imana ishobora gusuzugurwa niba ari ngombwa yuko ngewe ubuzima bwanjye buri bugende, ariko hakaba hagira abantu bari murokoke ku bwanjye, ngewe ibi bintu ndabyemera. Mbese mushobora gutekereza neza mukareba Martin Luther umuntu ari kugenda ahagararira muri buri gikorwa cye cyose n'imibereho ye yose. Ndagira mbabwire ko Martin
Martin Luther ahagarariye n'ubwo bwose ahagarariye mbere ya byose Yesu Kristo. Imibereho ya Martin Luther muraza gusanga neza ariko imibereho ya Yesu Kristo, kubera yuko Martin Luther twabonye ikintu cya mbere yuko yahagaritswe imbere y'abategetsi, kandi na Kristo nawe muribuka yuko yahagaritswe imbere y'itorero na leta, yahagaritswe imbere y'ubwami bw'abaroma Pilato ndetse n'abatambyi bakuru. Martin Luther nawe iki kintu nicyo kintu yakorewe, kandi Martin Luther turabona mu mutima afite umutwaro w'ubwo ashobora no kwemera ubuzima bwe bugatakara, ariko abandi bantu babona ubugingo buhoraho. Kandi iyi mibereho uku kwitanga ni ukwitanga kwagizwe na Yesu Kristo. Martin Luther amaze kwemera iki kintu kidasanzwe kandi akacyemera mu ishyaka rikomeye, reka mbabwire, hari umugabo bita Ariandre, yari intumwa ya papa ikomeye cyane, wacengezaga amatwara ndetse yifuza ko Martin Luther ubugingo bwe bwazimira bugakurwaho. Nuko igihe yari amaze kumva yuko Martin Luther yamaramaje, Ariandre yagize ubwoba bukomeye cyane. Bavuze amagambo ku iparagrafe ku ipaje na 7 paragrafe ya 2 baravuze ngo Ariandre wari intumwa ya papa akaba yari yashinzwe by'umwihariko gukemura icyo kibazo, abonye bimeze bityo yarumiwe kandi ararakara cyane. Uyu Ariandre yari intumwa ya papa yifuzaga ko Martin Luther bamucira iteri, yashinzwe by'umwihariko gukemura icyo kibazo, abonye bimeze bityo yarumiwe kandi ararakara cyane. Uyu Ariandre yari intumwa ya papa yifuzaga ko Martin Luther bamuciraho iteka ibintu bye bitabanje kumenyekana. Igihe yumva ko Martin Luther agiye kuza neza mu nama y'abayobozi, Ariandre yagize ubwoba kuko yarazi ko Martin Luther afite ingingo zumvikana. None hagira ubwoba bw'uko ibikomangoma byinshi cyane biri bite ko bikurikira Martin Luther bikava ku binyoma by'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma. Ariandre rero nibwo yaje kugira ubwoba, dore ukuntu rero byaje kugenda kuri no paragrafe narindi gusoma. Ikindi kandi yarazi ko ingingo zumvikana kandi zifite imbaraga za Luther zabasha gutwara benshi mu bikomangoma bakava ku ruhande rwa papa. Kubw'iyo mpamvu mu buryo bwihutirwa cyane yeretse umwami wa Misharire ko atashimishijwe rwose nuko Luther yakwitaba inama nkuru y'Iwoms. Icyo gihe urwandiko rutangaza ko Luther yaciwe mu gusaba ko intumwa ya papa, bityo bituma umwami w'abami ava ku izima. Yandikiye wa mutware ko niba Luther atisubiyeho agomba kuguma i Wittenberg. Martin Luther muzi ko yiberaga i Wittenberg, burya ni naho yamarikiye ya mahame 95. Aho hantu niho yarari, ariko yari yatumiye muri no ntama yari yayitumiyemo aho bita Iwoms. Yari kuva i Wittenberg we yarasanzwe ari yanakoreye bwa bugurozi twabonye bwo kumanika amahame 95, bityo yari yatumiwe agiye kujya i Wittenberg. Ariko uyu Ariandre amaze kubona yuko ingingo za Luther zumvikana, yahise ko ashingira ku kintu gikomeye cyane cyo kuba Martin Luther yaraciwe mu itorero, none ashyiraho n'ubundi buryarya bisoza umwami Sharire yivuguruje ku cyemezo cyo gutumira Martin Luther. Iyo gahunda barayisubika. Ikindi kintu ngira ngo nkubwire nshuti muvandimwe, ndagira nkubwire yuko uyu muntu uhagaritswe imbere y'amabo nasoye bavuga ngo bazabaca mu basinagogi. Abantu mwese ndagira mbabwire yuko hari igihe abantu babona ibintu biba nko mu mwaka wa 2019 hari ikintu cyabaye mu itorero ryacu cyo gucecekesha ababwiriza no kubaca. Icyo kintu abantu ngo bagifata ngo mu buryo bworoshye, ariko icyo kintu ntago ari ikintu cyoroshye. Nimubona umuntu w'Imana, umuntu udashobora gushinja ikinyoma, umuntu udashobora kuza uvuga ngo dore ikosa yakoze, ariko wowe ugashyiraho imbaraga ukavuga ngo ndamuciye, mpagaritse gahunda y'ibwiriza butumwa rye, ntago azongera kubwiriza. Hari igihe abantu bafata nk'ikintu cyoroshye, ariko aho hantu haba harimo urwango rukomeye cyane. Kandi ndagira mbabwire yuko abo bantu bose baciwe bazira ukuri atari ibinyoma, ndagira mbabwire neza ko ntago bitinze bakibona bahagaze imbere y'itorero na leta. Igihe turi kwiga iki gice kivuga ngo Martin Luther imbere y'abategetsi bakuru, ntago bitinze bakibona bahagaze imbere y'itorero na leta. Igihe turi kwiga iki gice kivuga ngo Martin Luther imbere y'abategetsi bakuru, wowe wishingikirije ku ijambo ry'Imana kandi witeguye kurimenera amaraso,
ndajya nkubwire yuko ukwiriye gutangira gutekereza ku kintu cyitwa guhagarara imbere y'itorero na leta muri iyi minsi tugiye kwinjiramo. nk'uko Yesu Kristo yahagaze imbere y'itorero na leta, umugaragu ntaruta shebuja, niko nawe niba ugenda nk'uko yagenze, witegure ko ugiye guhagarara imbere ya leta n'imbere y'abayobozi b'itorero, abayobozi b'itorero, intumwa za Satani. Hari abantu bari mu itorero batigeze bihana, ntimukabone ibikorwa nka biriya bikorwa mutekereze ko ari ikintu cyoroshye. Kiriya ni ikintu kiba gicurera, ikintu gikomeye mugiye kwibona n'amaso yanyu vuba bidatinze. Uruhare mu gufata ibyemezo ngo ari guca ababwiriza, akabaca nta kosa rigaragara, akaba akazitereyemo gusa agapfa kujya mu bintu. Urubanza rwe rurakomeye cyane, kandi niba Yesu Kristo akiri ku ntebe y'imbabazi, ashatse yaca bugufi agasaba Imana imbabazi ku bikorwa bibi yakoze, kandi agahagarara mu ruhande rw'abantu bahagarariye ukuri. Kuko we muyobozi cyangwa se undi muntu wese ufata ibyemezo ugashyiramo uburyarya, nk'ubwo tuba turi kwiga mu bino byigisho, maze ugacecekesha abantu b'Imana, ushobora kwibwira ko intambwe wateye ari intambwe yoroshye, ariko nutihana uzasanga wateye n'indi ntambwe yo guciraho iteka abantu b'Imana ndetse no kumena amaraso yabo. Iki ni igihe cy'uko abantu bose bakwiriye kwihana kandi bagaharanira guhagarara mu ruhande rw'Imana. Iki ni igihe cy'uko umuntu wese uri kurenganywa azira ukuri agacibwa akwiriye kwitegura ibindi bintu bigiye gukurikiraho, guhagarika. Iki ni igihe cy'uko umuntu wese uri kurenganywa azira ukuri agacibwa akwiriye kwitegura ibindi bintu bigiye gukurikiraho, guhagarikwa imbere y'itorero na leta, ahamya uko kuri kandi ashinjwa ibirego byinshi cyane. Ariko kandi iki ni igihe cy'uko umuntu wateye intambwe maze agafata icyemezo cy'ububwa nk'icyo cyo gucecekesha abantu b'Imana kandi abaziza ukuri agendeye mu kigare no gushaka isumbwe n'icyubahiro. Iki ni igihe cyo guca bugufi akihana imbere y'Imana, kuko ibyo bintu natabikora azacirwaho iteka rikomeye cyane. Paragrafu ya 3, Ariandre atanejejwe ni noneho Ariandre byasoje uwo mugambi awuburijemo, ariko igihe arawuburijemo nimva ikintu cyakurikiyeho, ntabwo ibyo bintu byamunyuze. Ariandre atanejejwe n'iyi nsinzi, yakoresheje imbaraga zose n'uburyarya bwose yari afite kugira ngo rutera acirweho iteka. Yagaragaje ko kwihagararaho nk'ushyigikiye inzira nzumva icyo kibazo, ibikomangoma, abayobozi bakuru mu idini ndetse n'abandi bari muri iyo nama. Arega umugorozi ubugambanyi, ubwigomeke, kuba ruharwa no gutuka Imana. Nyamara abwira n'ubwuzu bwinshi bwagaragajwe n'iyo ntumwa ya Papa, byahishuye neza umwuka wamukoreshaga. Abantu bose muri rusange babonye ko ikimukoresha cyane ari urwango no gushaka guhora kuruta ishyaka n'ubutungane. Umubare munini w'abari bagize iyo nama barushijeho kubona ko Luteri arengana. Ndajya mbabwire ko uyu Ariandre yakomeje gutitiriza kugira ngo Luteri acirweho iteka atabashije kwisobanura. Reka mbabwire ikintu cyakurikiyeho. Igihe umwami ngo yari amaze kurambirwa no gutitiriza k'uyu muntu bita Ariandre, nimwumve ikintu cyakurikiyeho kuri paragrafi. Gutitiriza k'uyu muntu bita Ariandre, nimwumve ikintu cyakurikiyeho kuri paragrafi ikurikiyeho. Ariko umwami Sharira arambiwe no gutitiriza, yasabwe n'intumwa ya Papa kuzana icyo kirego mu nama nkuru y'abategetsi b'ibihugu. Wari umunsi ukomeye kuri iyo ntumwa ya Papa. Iyo nama yari iteraniyemo abantu benshi cyane, kubw'iyo mpamvu yayo yari ikomeye. Martin Luther igihe cyarageze aza kuzanwa mu nama, nuko amaze kuzanwa mu nama hari ikintu gikomeye cyane cyabayeho. Uyu Ariandre yafashe gahunda yo kumurega ibirego bikomeye cyane. Mu birego bimwe yamureze, wenda nabasomeramo mukumva ibirego biba bigiye kuzaza ku bwoko bw'Imana. Ibirego aho ubwoko bw'Imana buzafatwa nk'abadayimoni, bazafatwa nk'abantu bangiritse. Kandi ndajya mbasomera amagambo yavuzwe neza mu buryo bweruye y'ibirego tugiye kuzaregwa, kandi ibyo bintu mu by'ukuri ari akarengane gakomeye cyane. Ariandre ku ipaji 108 paragrafu ya mbere bavuze ngo Ariandre yahagurukanye imbaraga zose
z'ubwenge n'uburyoza yari afite kugira ngo asenye ukuri. Yakurikiranyaga ibirego ashinja Luteri ko ari umwanzi w'itorero na leta, umwanzi w'abazima n'abapfuye, umwanzi w'abayobozi bakuru b'itorero n'abihaye Imana, umwanzi w'inama y'abepiskopi n'abakristo bose muri rusange. Yaravuze ati mu makosa ya Luteri harimo ibintu bihagije kugira ngo bitwikishe abantu 100,000 bayobye. Mbese reka mbabwire ngo ni umwanzi w'itoro na leta. Intambara ikomeye, paje 116. Nimwumve iki kirego uburyo tugiye kukiregwa vuba cyane bidatinze. Paragrafu ya 2 paje 113 amagambo avuga ngo abakomeza isabato yo muri Bibiliya bazaregwa ko ari abanzi b'amategeko na gahunda, ko babangamiye imibereho myiza ya rubanda, ibyigenge kandi byangiritse, kandi bakaba bari bo batuma Imana igiye gucira isi ho iteka. Ubwitonzi bwabo no gushikama mu byo bizera bazabyita gukabya, kutava kwizima no gusuzugura ubutegetsi. Bazaregwa ko bahinyura ubutegetsi. Ababwiriza barwanya amategeko y'Imana bazatangariza ku ruhimbi ko abantu bafite inshingano yo kumvira ubutegetsi bw'isi nk'ubwashyizweho n'Imana. Mu nteko ishinga amategeko, mu nkiko z'ubucamanza, abakomeza amategeko y'Imana bazavugwa nabi, bacirweho iteka, amagambo yabo azagorekwa, bazabakekera imigambi mibi batigeze kugira. Iki kintu kiratangaje. Amateka agiye kwisubira. Mu ndebera ibintu Alexandre yashinje, maze mu bihuze n'ibintu tugiye kuzashinjwa, muzabona yuko ibi bintu neza neza ari ibintu bimeze kimwe. Ibintu byabaye nibyo bigiye kongera, kugira gute, nibyo bigiye kongera kubaho. Ariko igihe Alexandre mu by'ukuri yashinjaga uyu muntu w'Imana ibi birego byose, ndagira mbabwire yuko Uwiteka yakoze mu buryo budasanzwe cyane. Hari ikintu Imana yahise ikora gikomeye. Yahagurukije umuntu bita George. Imana igihe uyu Alexandre yari amaze kuvuga ibirego bikomeye cyane byagombaga gucisha umutwe wa Martin Luther, ndagira mbabwire yuko Imana yahise ikoresha undi muntu wari usanzwe urwanya ubugorozi bitaga George w'isagiso, maze amaze kureba mu by'ukuri ibintu byose uyu muntu Alexandre avuze, abona yuko ibyo bintu mu by'ukuri birimo ibinyoma. Imana iramuhagurutsa mu buryo bw'ibinyoma bye. Hari amagambo hano ari ku ipaje y'109 ngira ngo mbasomere. Igihe uyu Alexandre yari amaze kubona nkaho ageze ku nsinzi, igihe mu by'ukuri yari amaze kuvuga ibya Martin Luther, reka turebe ku paragrafe y'108 hepfo ya bya birego yari amaze kumurega. Imvugo y'intumwa ya Papa yatangaje cyane abagize inama nkuru y'abategetsi bakuru. Luther ntiyari aho ngo avuguruze iyo ntumwa ya Papa y'akataraboneka, akoresheje ukuri kumvikana kandi kwemeza imitima ko mu ijambo ry'Imana. Nta muntu n'umwe wagerageje kurengera umugorozi Luther. Muri rusange hagaragaye umwuka utari uwo kumuciraho iteka ndetse n'inyigisho yigishaga gusa, ahubwo wari uwo kurandura ubuyobe bibaye bishobotse. Roma yari yabonye uburyo bwiza bwo kurengera uruhande rwayo. Ibyo yashoboraga kuvuga, Roma yari yabonye uburyo bwiza bwo kurengera uruhande rwayo. Ibyo yashoboraga kuvuga byose ngo yirengere byari byavuzwe, nyamara ibyo byasaga n'insinzi byari ikimenyetso cyo gutsindwa. Kuva icyo gihe itandukaniro hagati y'ukuri n'ikinyoma ryari kurushaho kugaragara neza. Ubwo ukuri n'ibinyoma byari guhangana mu rugamba ku mugaragaro. Kuva icyo gihe Roma ntiyari kuzagira umutekano nka mbere. Paragrafu ikurikiyeho ku ipaji 119. Ubwo nibwo Uhoraho yakoze ku mutima w'umwe mu bagize iyo nama y'abategetsi bakuru kugira ngo agaragaze neza ingaruka z'igitugu cy'ubutegetsi bwa Papa. Uwitwa George w'isagiso yahagurukanye isheja muri iryo teraniro ry'ibikomangoma, maze yatura ku mugaragaro ubuhendanyi n'ibizira ubupapa bwakoraga ndetse n'ingaruka zabwo ziteye ubwoba. Yasoje ijambo rye agira ati: dore bimwe mu bikorwa birogwa Roma, ntibakigira amafaranga ku buryo ababwiriza bari bakwiriye kwigisha ukuri batagira ikindi bavuga kitari ibinyoma, kandi uretse no kubererekera ibinyoma
bagoreraga ababivuga kuko uko ibinyoma byabo birushaho gukwira niko inyungu zabo zirushaho kwiyongera. Muri iyo soko y'imyanda niho haturuka amazi nk'ayo y'ibiroha. Kwangirika mu mico mbonera byaramurikwa ku mururumba wo kurundanya ubutunzi. Akaga katejejwe n'abayobozi bakuru mu by'idini niko karoha benshi mu irimbukiro. Ubugorozi rusange bugomba gukorwa. Ndagira mbabwire yuko Imana iba yibereye ku murimo, kandi dore amagambo bakomeje kuvuga. Lutero ubwe ntiyari kubasha kuvuga amagambo akomeye yo kwamagana ibibi byakorwaga n'ubuyobozi bwa Papa. Lutero ubwe ntiyari kubasha kuvuga amagambo akomeye yo kwamagana ibibi byakorwaga n'ubuyobozi bwa Papa, kandi kubera ko George uwo wavugaga yari umwanzi ukomeye w'ubugorozi, byatumye amagambo yagira imbaraga ikomeye. Nagira musubire amagambo muri ibintu by'Imana, uretse ko abantu bagenda batinya bagatinya mu by'ukuri kujya mu ruhande rw'Imana no gukorana nayo. Sinzi umuntu uri kubaza igitabo ndi gusoma. Ni igitabo cy'intambara ikomeye ku ipaje 109 niho nari ndi gusoma. Nindimo babwira uburyo Imana yakoresheje budasanzwe igihe uyu Alexandre yari amaze kuvuga ibirego bikomeye by'ibinyoma kuri Martin Luther. Ariko biratangaje kubona Imana yarakoresheje ngo umuntu bita George w'isagiso wari ukoresha uwo muntu umeze gutyo. Nari mubabwira ngo biratangaje, abantu benshi cyane bajya batinya kujya mu ruhande rw'Imana. Reka mbabwire, ubu impamvu Imana idashobora kudukorera ibitangaza bikomeye nuko tugifite kwizera kujegajega, kwizera guhungabanywa n'ibintu ibyo ari byo byose, kwizera kubona umuntu w'inyama n'amaraso, umuntu upfa, umuntu ufite umwuka unyura mu mazuru. Uyu mwanya Imana yategeka umwuka ukamuvamo, maze uwo muntu agatuma uhinda umushyitsi, ugatangira kubeshya no kuvuga ibintu bitari byo, ukagwa mu byaha. Dukeneye kwizera Imana, tukatinya ikintu kimwe mu buzima bwacu, ikintu cyitwa icyaha. Ikindi kintu cyose ntigikwiriye kuduhungabanya keretse icyaha mu mibereho yacu. Imana nitugeza ku kwizera nk'uko nguko, muzajya mubona ibitangaza ijuru rikora bidasanzwe, kandi abantu bose bazaba bari mu ruhande rw'Imana nibwo bazabona icyo kuba mu ruhande rw'Imana bisobanuye. Cyangwa se ukaba wazimiza ubugingo bwawe ariko kubw'umugambi w'Imana, kuko amaraso yawe ashobora gukiza abantu benshi cyane. Tuba dukwiriye kuba mu bintu by'Imana, tuzi ibintu by'Imana, tukabyiga neza, tukabyumva. Ntabwo kujya mu ruhande rw'Imana bivuze ko iteka ryose Imana izarengera abantu. Tubona abantu b'Imana bamwe bagiye babasha no kwicwa bakarenganywa bagapfa, ariko tukabona n'abandi bantu bagiye bagara mu ruhande rw'Imana, Imana ikabahagararaho ubugingo bwabo ikaburinda. Imana rero isohoza icyo ishaka bitewe n'umugambi ifite, ariko umugambi mwiza. Twicyo dusabwa ni ukwiringira Imana, ni ukwiringira Imana. Imana yakoresheje umuntu bita George w'isagiso, nuko ashyira ukuri kudasanzwe ahagaragara, maze amaze gushyira ukuri kudasanzwe ahagaragara, nibwo mu by'ukuri ngo ijywe iki kintu uyu muntu bita George w'isagiso yakoze. Mwari muzi ko aricyo kintu cyahise ko kigamburuza imigambi yari yafashwe yo gukiraho iteka umuntu bita Martin Luther atabanje kuburanishwa, kubera ko bwa mbere umuntu bita umutware w'isagiso yari yasabye umusharire yuko yabanza kuburanisha Martin Luther, ariko Alexandre akora ibintu by'uburyarya. Icyo kintu cyo guhamagara Martin Luther aracyanga ko yari azi ko Martin Luther niyisobanura bari butsindwe, ndetse abantu benshi cyane bakayoboka inyigisho ze. Maze akoresha ikintu cyo kumushinja ibinyoma, yatumiwe mu nama Martin Luther atarimo, ariko Imana ikoresha umuntu bita George w'isagiso. Muri iyo nama arahaguruka ahita ko agaragaza ibinyoma byose, maze ashimangira ko ubugorozi nawe bukwiriye kubaho. Ikintu cyatangaje abantu ni uburyo ibyo bintu byavuzwe n'umuntu ngo wari usanzwe urwanya ubugorozi, maze iryo jambo yari avuze kubera ko yari umuntu ukomeye, ryahise ko rishingirwaho rishyira abantu mu kayubi. Abantu bibaza ikintu umuntu ngo wari usanzwe urwanya ubugorozi, maze iryo jambo yari avuze kubera ko yari umuntu ukomeye, ryahise
ryahise ko rishingirwaho rishyira abantu mu kayubi. Abantu bibaza ikintu cyo gukora, babona nibaza kurenganya Martin Luther atabanje kuburana, umwuka wari wamaze kuvuka mwaho ngaho, abantu batari kuza kuwukira. Byatumye binyuze muri icyo kintu Imana yakoreye muri George Wisagiso, Martin Luther none agiye ahamagarwa neza kujya kwisobanura iwomuzi. Igihe yari ahamagaye kwisobanura, turi kugera twerekera ku musozo, byagenze gute? Ndagira mbabwira amagambo akomeye cyane y'ubutwari. Abantu benshi cyane ngo inshuti za Martin Luther zaramukundaga cyane, maze zitangira kumugirira impuhwe. Ziravuga ziti, Martin Luther nagenda muri no rugendo akajya iwomuzi, dukurikije urwango yanze ruteye ubwoba, amaherezo bazamwica, ntabwo azagaruka amahoro. Dore amagambo amwe akomeye cyane hano banditse ku ipaji 110. Inshuti za Luther bagize ubwoba kandi zirahangayika kubera ko bari bazi inzika n'urwango abo bantu bafitiye Luther. Batinye ko n'urwandiko rw'inzira yari afite rutari rwubahirizwe, maze bamwingingira kudashyira ubuzima bwe mu kaga. Igihe Martin Luther yari amaze guhamagarwa kuzitaba iwomuzi imbere y'inama y'abategetsi bakuru, yanahawe n'urwandiko ruzamugenga mu nzira rugaragaza umudendezo afite n'uburenganzira afite. Ariko izi nshuti za Martin Luther ntabwo zigeze zizera uru rwandiko, kubera uburyo babonaga Martin Luther amenyo amwasamiye, uburyo babonaga umujinya w'abantu benshi cyane bamuhagurukiye, maze bamwingira kudashyira ubuzima bwe mu kaga. Yarabasubije ati, nimwumve umuntu w'umugabo, nimwumve umugabo ukenewe muri iki gihe. Mu gitabo cy'uburezi bavuze ngo Imana ikeneye abagabo bagurwa ntibagurishwe. Mu gitabo cy'uburezi bavuze ngo Imana ikeneye abagabo bagurwa ntibagurishwe, abagabo bazahagarara ukuri n'aho ijuru ryagwa. Abagabo ngo bahora bahagaze bameze nk'uko urushinge rwa dera ruba rumeze rwerekana amajyaruguru. Reka mbabwire, iki ni igihe cyo kwanga icyaha n'ikinyoma. Iki si igihe cyo kubembekereza. Niba ibintu biri gukorwa mu itorero, ntihabeho ubugorozi bugaragara kandi busobanutse, abantu batajya guca ku ruhande. Ibintu by'uburyarya nibivemo icyaha kivugwa mu izina ryacyo. Abantu bakeneye kuva mu buhumyi n'ubujiji, kandi biratangaje kubona muri iyi minsi hari abantu bakigenda bafatafata ati nuvuga ibi byaha abayobozi baraza, abizera baraza gufata abayobozi nabi. Oya, ukuri ni kuvugwe. Niba umuyobozi akwiriye kwihana, nawe niyihane, kandi niba atihanye amenye yuko ari mu nzira igana mu irimbukiro. Abizera benshi cyane bakwiriye gukurwa mu buhumyi n'ubuyobe bwinshi cyane buri kugenda bwinjira mu itorero. Intumwa z'Imana niziceceka, amaraso y'abantu bazayabazwa menshi cyane. Abantu bakwiriye kurangurura impanda mu ijwi ryumvikana kandi risobanutse. Ntimwemerere umwuka n'umwe, umwuka wa Satani uri kwinjira mu bantu benshi cyane uvuga ngo ibintu nibicecekwe. Oya, ibintu nibivugwe neza kugira ngo abakize amagara yabo bayakize hakiri kare. Igihe bababwiye Martin Luther ngo ye gushyira ubugingo bwe mu kaga, nimwumve umuntu w'umugabo Imana ikeneye muri iki gihe uburyo yasubije. Yaravuze ngo abayoboke ba papa ntibifuza ko ngera iwomuzi, ahubwo bashaka ko ncirwaho iteka kandi ngapfa. Bifuzaga yuko bamwica atagiye kwisobanura, ariko ntacyo bitwaye. Nimunsabire ahubwo mutwaye, nimunsabire ahubwo musabire ijambo ry'Imana. Kristo azampa mwuka we kugira ngo mbashe gutsinda abo bakozi barwanira ikinyoma. Sinzigera nemera ibyabo, kandi nzabitsindisha urupfu rwanjye. Amen. Nzabitsindisha urupfu rwanjye. Bari gukora hirya no hino iwomuzi bashaka uko bampatira kwisubiraho, ariko dore kwisubiraho kwanjye uko ariko. Nimwumve kwisubiraho kwa Martin Luther yababwiye. Nigeze mvuga ko papa ari umusimbura wa Kristo, ariko noneho bumvuze ko papa ari umwanzi wa Kristo, ahubwo ni intumwa ya Satani. Iyo ni amagambo umuntu w'Imana yavuze ari mu rugendo ajya iwomuzi. Aravuga ati, mwebwe ibintu byo kunsabira nimubireke, mwebwe musabira ijambo ry'Imana ryo rizikorera umurimo. Njyewe nzatsindisha aba bantu urupfu nta kindi.
kandi kwisuraho kwanjye ni uko nigeze mpagarara nemera yuko papa ari umusimbura kuko Luteri niko yemeraga ari umupadiri, ariko ubu noneho mvuze yuko ari intumwa ya Satani. ndagira mbabwire ko Luteri amaze kuvuga aya magambo, inshuti ze nyinshi cyane Martin Luther zamusabye kujyana nawe byibura ngo zimurekeze muri urwo rugendo. Ariko reka mbabwire ikintu gikomeye cyane cyantangaje kigaragaza uburyo Martin Luther yakundaga umurimo w'Imana, uburyo yifuzaga abantu benshi cyane bakira kubw'ubutumwa. Martin Luther biratangaje kubona igihe yabwirwaga ngo reka tuguherekeze, yemeye ko gusa intumwa iri bumuherekeze ari intumwa yari yatumwe kumukura i Wittenberg imugeza i Worms. Iyo ntumwa niyo yemereye ko imuherekeza n'izindi nshuti ze eshatu. Ariko ngo igihe umuntu bita Melanchthon muzi ko ari umuntu Imana yamwohereje kumukomeza, igihe yari amaze guhagurukirwa atangiye gushyira ibinyoma bya Roma ahagaragara mu cyigisho twize kibanza. Hano baravuze amagambo akomeye cyane. Ntabwo Luther yajyaga gukora urwo rugendo rurimo akaga wenyine, uretse intumwa y'umwami wa wundi wamukuye i Wittenberg amujyana aho ngaho i Worms. Hari n'abandi bantu batatu b'inshuti ze magara biyemeje kumuherekeza. Uwitwa Melanchthon yifuje cyane kujyana nabo, yifuje ko nawe yajya muri abo bantu cyane ko yari inshuti ye magara cyane ya Luther. Ariko mwumve Luther kubera gukunda umurimo w'Imana, ibi bintu birimo icyisho gikomeye cyane bikwiriye kutwigisha by'uyu muntu bita Martin Luther, urugero yari ariho rwo gukunda Imana n'umurimo wayo n'abantu bakira kubw'ubutumwa bwiza. Martin Luther umutima we wari womatanye n'uwa Luther. Uwitwa Melanchthon yifuje cyane kujyana nabo, umutima we wari womatanye n'uwa Luther, bityo yifuza Uwitwa Melanchthon yifuje cyane kujyana nabo, umutima we wari womatanye n'uwa Luther, bityo yifuza kumukurikira byaba ngombwa bakajyana muri gereza cyangwa bagapfana. Nyamara Luther yanze kwinginga kwe. Iyo Luther aza gupfa, ibyiringiro by'ubugorozi byagombaga kuzashingira kuri uwo bakoranaga wari ukiri umusore. Ubwo Luther yasezeraga kuri Melanchthon yaravuze ati, nindamuka ntagarutse maze abanzi banjye bakanyica, uzakomeze kwigisha kandi uzashikame mu kuri. Kora mu cyimbo cyanjye, wowe nurokoka urupfu rwanjye ntacyo ruzaba ruvuze. Mbega umugabo, mbega umuntu w'Imana Imana ikeneye muri iyi minsi. Mbega ukuntu Imana ikeneye abantu imitima yabo inihira cyane agakiza k'abandi bantu. Mbega ukuntu Imana ikeneye abantu bazajya bameze nk'abantu batagitekereza ku buzima bwabo, ahubwo gusa batekereza ku bugingo buhoraho n'ubugingo buhoraho bw'abandi bantu. Ndababwira yuko dukeneye gusaba umutima wari muri Martin, dukeneye gusaba Imana ikadukuramo imitima yo kwirebaho. Ntabwo ari igihe cyo kureba ku bintu by'inyungu zacu gusa, mu gihe mu by'ukuri ari imitima myinshi cyane iri kurimbuka. Imana ikeneye kuduha umutima nk'uyu nguyu, umutima utirebaho, umutima umeze nk'uwiyibagiwe gusa, ukaba uri gutekereza ku bugingo buhoraho no ku bugingo buhoraho abandi bantu bashobora kugeraho kubwo kwitanga kwabo. Martin Luther yaje tugenda twerekera ku musozo, maze aza kugera mu by'ukuri i Worms imbere y'inama y'abategetsi bakuru, aho yari yahamagariwe kujya. Martin Luther iyo turebye ku ipaje 110 hari andi magambo ngira ngo masomere 10, hari andi magambo ngira ngo masomere. Igihe Martin Luther yari ari mu nzira n'ubundi yagomeje gukangishwa, igihe yari amaze gufata icyemezo agiye, ari kumwe na wa muntu wari woherejwe n'ubuyobozi yaturutse i Worms amujyanye i Worms, ndetse afite n'urwandiko rumurengera mu nzira ko nta muntu ugomba kumukoraho. Martin Luther amaze kubuza aba Melanchthon ati, we sigara, uzasigara ukora umurimo basi, n'impfu uzakomereza aho umurimo twatangiye uzawukomeze. Martin Luther yajyanye na ba bantu batatu, maze ajyana na wa muntu wari waje kumutora afite n'urwandiko amujyanye i Worms. Ariko igihe bari mu nzira, turebye ku iparagrafe ya nyuma ya paje 110 tubona amagambo akomeye cyane. Mu rugendo Luther
mu rugendo Luteri babonaga ko intekerezo z'abantu ziremerewe n'ubwoba. Mu mijyi imwe ntibigeze babacira akarurutega, ubwo bahagararaga yishwe azize kwizera kwe. Abari bari mu rugendo bajya i Worms, maze none abantu benshi cyane bakagenda bashagaye Martin Luther. Abamukundaga bakagenda babogoza amarira babona yuko Martin Luther ubugingo bwe buri mu kaga cyane. Umupadiri wamukundaga ngo aremera muzana igishushanyo cy'umupadiri w'umutaliyani wigeze ugaragaza ubuyobozi, amwereka ubugorozi, amwereka n'urupfu yishwe. Umunsi wakurikiyeho baje kumenya ko inyandiko za Luther zaciwe i Worms. Intumwa ziturutse ibwami zagendaga zamamaza iteka ry'ubwami w'abami, kandi zikararikira abantu kuzana izo nyandiko zaciwe bakazihikiriza abacamanza. Wa muherekeza w'intwari aza gutinya ko Luther atari bugirire umutekano muri iyo nama bagiyemo, kandi atekereje ko Luther yabasha kugamburura ku mwanzuro we. Yamubajije niba cyifuza gukomeza urugendo. Wa muntu ari kumwe na Luther amaze ati, mbese ukurikije ibi bintu uri kubona tugenda duhura nabyo mu nzira, uburyo abantu bari kukuruzuro we. Yamubajije niba cyifuza gukomeza urugendo. Wa muntu ari kumwe na Luther amaze ati, mbese ukurikije ibi bintu uri kubona tugenda duhura nabyo mu nzira, uburyo abantu bari kukurwanya, uburyo biteguye kukurwanya bivuye inyuma, ubu urumva ugifite umutima wo kujya i Worms kwisobanura, cyangwa urumva noneho wakisubiraho? Luther yaramusubije ati, nubwo namaganwe mu mujyi yose ndakomeza, nubwo namaganwe mu mijyi yose ndakomeza ngende. Amen. Mana ishimwe cyane. Nuko Martin Luther akomeza kugenda ajya mbere. Igero yagendaga, hano ijambo ry'Imana ku ipaji 11 bagaragaza yuko ngo yagiye noneho agera hahantu kuri agera hahantu yize muri kaminuza aho bita Erfurt. Muzi ko yize kuri kaminuza ya Erfurt, yaje kugenda anyura aho hantu, nuko noneho agenda yiga arimo yirinze kubabwira umubabaro arimo. Ikintu ngo cyari kimuraje inshinga gusa kwari ukuvuga ukuri no kumanyagurira abantu ubutumwa bwiza. Iyo turebye kuri paragrafe ya 3 ku ipaji 11 hari amagambo avuga ngo abantu bamuteze amatwi batwawe rwose, umutima w'ubugingo wamanyaguriwe abo bashonje. Unyumvire, ibi bintu bikorwa n'umuntu uri mu nzira agiye kuburana, kandi yamaze kubwirwa ukuntu abantu bose bamwiteguye benda bamuhekenyera amenyo. Ariko igihe ahuye n'abantu basonze ubutumwa bwiza, we ikintu ari kureba gusa ni imitima y'abantu benda kurimbuka. Nicyo kintu kimuraje inshinga, akaga kagiye kumubaho ntako yari yitayeho. Ngo no mu magambo yababwiye ntigeze nababwira yuko nafite n'ikibazo, ahubwo gusa yababwiraga inkuru nziza ya Yesu Kristo. Abantu bamuteze amatwi batwawe rwose, umutima w'ubugingo wamanyaguriwe abo bashonje. Kristo niwe werejwe imbere yabo, kandi arutishwa papa. Ibisonga byabo, abami n'abami ndetse n'abami bamutekerezaho cyangwa ngo bamugirire impuhwe, kubera Kristo yari yibagiwe ubwe. Yihishe inyuma y'uwabambwe i Karuvari, agendereye gusa kwerekana ko Yesu wenyine ari we mucunguzi w'abanyabyaha. Nuko ubwo Luther akomezaga urugendo rwe, aho yanyuraga hose bamurebanaga amatsiko menshi. Abantu benshi bazaga kumuzenguruka bazanywe no kumuburira iby'imigambi abayoboke ba Roma bamufitiye. Bamwe baravugaga bati, bazagutwika bakugire ivu nk'uko batwitse hose. Ariko ndibaza ngatekereza nkavuga ngo, mbese uyu muntu w'Imana, uyu muntu Martin Luther, mbese ijuru ryaduhaye imibereho nk'iyu mugabo? Mbese kuko iyi mibereho ni gute ijuru ryayiduhereza? Iki ni kibazo. Ijuru ryaduhaye imibereho nk'iyu mugabo, mbese kuko iyi mibereho ni gute ijuru ryayiduhereza? Iki ni kibazo twari dukwiriye kwibaza cyane. Mwumvise nk'amagambo uyu muntu w'Imana yavugaga, akayavuga. Biratangaje kubona abantu barazaga bose nta nkuru nziza bamuzaniraga inkuru gusa zimwereka yuko ubuzima bwe buri mu kaga, ko abantu benda kumurimbura. Ariko akabasubiza amagambo ameze nk'utari gutekereza ku bintu bigiye kumubaho. Nimwumva amagambo yabasubije igihe bari bamubwiye ngo bazagutwika nk'uko batwitse hose. Luther yarabasubizaga ati, nubwo bacana umuriro mu nzira yose kuva i Worms kugera i Wittenberg,
i Wittenberg naho Martin Luther yari asanzwe aba, niho hantu yari yatumiwe yakuwe, yafashe urugendo yerekeje i Worms, aho iyo nama y'abategetsi bakuru yari igombaga guteranira, maze cyane ndetse bazagutwika nk'uko batwitse umugorozi bita Huse. Martin Luther yarababwiye ati reka babwire, nubwo bafata inzira yose guhera i Wittenberg yo mvuye ukagera i Worms, ndetse ibirimi byabo bikaba bigera mu ijuru, nzawunyuramo mu izina rya Yesu umukiza, nzagera imbere yabo, nzinjira mu mikaka y'iki gikoko, maze nkura amenyo yacyo, mpamya umwami Yesu Kristo. Amen. Dore umugorozi, nzinjira mu mikaka y'icyo gikoko. Iki gikoko yavugaga ni papa, ubu papa nibwo yavugaga yita igikoko, avuga ngo nzinjira mu mikaka yacyo, nkura amenyo yacyo, mpamya umwami Yesu Kristo. Imana iduhe gutekereza cyane ku butwari bw'uyu muntu w'Imana bita Martin Luther. Uyu muntu w'Imana wagaragaje ibinyoma bya Roma adaciye ku ruhande, kandi ntabe nk'ababwiriza benshi muri iyi minsi bagenda bavuga bamirimira bavugira ku ruhande, badashaka kugaragaza ijambo ry'Imana. Avuga ngo abantu bose batinya guhamya Imana ku mugaragaro. Yesu Kristo nawe icyo azabakorera, azabihakanira imbere y'Imana Data. Biratangaje kubona hari ababwiriza benshi cyane baba bafite ukuri, ariko uko kuri ukibaza niyo bazakuvugira mu ijuru, nta wamenya. Mu gihe imitima y'abantu benshi cyane iri kuyobywa n'abafarisayo b'iki gihe, ndagira mbabwire yuko mu minsi ya nyuma mu itorero ry'Imana hazaba harimo ubuyobe bukomeye cyane, hazaba harimo intumwa za Satani nyinshi zizaza zifite uburyarya nk'ubwavuzwe n'abafarisayo mu gihe cy'Abayuda. Niyo mpamvu mbabwira ngo we mubwiriza wamagawe n'Imana, niba nguri gushyiramo amakenga ngo n'ubwenge bwinshi ngo ntushaka ngo kwiteranya, ndagira nkubwire yuko ibintu urimo, uretse yuko Kristo nawe azakwihakanira imbere y'Imana Data. Kandi umuburo uri muri Ezekiyeli urakureba, kuko amaraso y'abantu b'Imana, abantu bose bazarimbuka mu gihe rero hawe umucyo kugira ngo ukure abantu mu mwijima, bityo ugakomeza kubundikira umucyo kugira ngo ukomere ku cyubahiro cyawe no kwemerwa. Ibyo bintu byose uzabizira, ndabikubwiye. Ibyo bintu uzabizira. Ukwiriye kuvuga ukuri nk'uko kuri, iby'icyubahiro byawe bishyire ku ruhande. Kandi ndagira nkubwire ngo niyo baguca, ntabwo uzaba uciwe ku kintu Imana itavuze. Imana y'ubwayo niyo yivugiye ko uzacibwa, ahubwo no kuba mu by'ukuri muri iyi minsi uhamya ukuri, ukabona wagira ngo kuba uvuga ko uhamya ukuri muri iyi minsi. Reka nkubwire, ubu ikibazo ababwiriza bakwiriye kugira imyanzuro ikomeye cyane. Ikibazo bakwiriye kugira gusa ni ukumenya ngo mbese mfite ukuri mu mutima wanjye kw'ijambo ry'Imana. Cyo cyo kibazo bakwiriye kwibaza. Reka nkubwire yuko ikibazo kijyanye no gucibwa, ahubwo niba ahubwo utari no gucibwa cyangwa se ngo uvugwe nabi, utekereze ko ushobora kuba ufite n'ikibazo. Cyo nicyo kibazo gikomeye. Ntabwo ukwiriye gutekereza ko ikibazo ufite ari icyo gucibwa. Ikibazo ahubwo ni uburyo udacibwa kandi uhagaze, niba kuko ijambo ry'Imana avuga ngo uko bangenje niko namwe bazabagenza. Bazabaca mu masinagogi, bazabagira gutya na gutya. Ntabwo umugaragajya rutashebuja. Martin Luther ihagarariye ukuri adakebakeba. Martin Luther yavugishije ukuri. Martin Luther ntabwo yari yitaye ku bugingo bwe n'icyubahiro cye. Martin Luther yari yitaye ku gakiza k'abantu, yari yitaye ku gakiza k'abantu barimbuka. Martin Luther igihe yari ageze imbere y'inteko nkuru y'abategetsi, hari amagambo aboneka ku ipaji na 13 yanteye kumva nezerewe cyane, kandi anyereka neza uburyo abantu b'Imana, Imana izaba iri kumwe nabo mu bibazo byose bazaba barimo.
paje 113 paragrafe ya gatatu amagambo avuga ngo imbere y'iyo nteko y'abakomeye umugorozi Luteri wari waravukiye mu muryango woroheje cyane yasaga n'ufite ipfunwe kandi yabuze amahwemo. Ibikomangoma byinshi bibonye inkeke afite ku mutima byaramwegereye cyane maze mu muryango woroheje cyane yasaga n'ufite ipfunwe kandi yabuze amahwemo. Ibikomangoma byinshi bibonye inkeke afite ku mutima byaramwegereye cyane maze umwe muri bo aramwongorera ati ntutinya abica umubiri badashobora kwica ubugingo. Undi yaravuze ati niba kujyana imbere y'abategeka n'abami ku bwanjye mwuka wa so niwe uzaguha ibyo uzahavugira. Uko niko amagambo ya Kristo yavuzwe n'abakomeye bo mu isi kugira ngo bakomeze umugaragu we mu isaha yo gucirwa urubanza. Aya magambo aratangaje nubwo bwose yavuzwe n'abantu n'ibikomangoma, ariko ndagira mbabwire yuko Martin Luther yari arimo ahagararanye n'abamarayika, kuko nigeze nsoma amagambo mu gitabo cy'ibyandikwa byo mu isi y'imperuka kugasubika 32 muri iyi si, kandi ngo n'abadayimoni imishusho y'abantu muri iyi minsi bazaba bari kuri iyi si. Hari abantu bazaba bari kuri iyi si ariko ari abadayimoni imishusho y'abantu kugeza ubwo bazajya bakora ibintu. Buriya reka mbabwire, muri iyi minsi tugeze mu minsi ikomeye, ushaka kubona umuntu ari gukora ibintu ukagira ngo ni umuntu kandi ari umudayimoni imishusho y'umuntu. Muri iyi minsi nasomye amagambo ngo abadayimoni imishusho y'abantu bazavugana n'abazi ukuri. Umudayimoni azajya aza mu ishusho y'umuntu akuvugishe, kandi ngo n'abamarayika mu ishusho y'abantu bazaza muri iyi si bagira ibintu bakora. Luteri rero nubwo bwose aba bantu bari bamuri imbere, ariko ndagira mbabwire ko abamarayika b'ijuru bari bahagurukiye kubana na Martin Luther mu buryo budasanzwe, maze ijuru rimwohereza abantu bo kugenda bamukomeza. Martin Luther ndagira mbabwire yuko yahamagariwe kwivuguruza, kandi Martin Luther nkuko nakunze kwibabwira yuko yahamagariwe kwivuguruza, kandi Martin Luther nkuko nakunze kwibabwira buri kintu cyose cyamubayeho dukwiriye kugikuraho icyigisho. Nkuko Martin Luther yahamagariwe kwivuguruza, niko natwe tuzagenda ducishwa hirya no hino dusabwa kuba twakivuguruza. Ariko ni mwumva umuntu w'Imana uburyo yagomeje guhagarara. Ku ipaje 115 hari amagambo avuga ngo bityo avuga ku kibazo yabajijwe, maze avuga ko ibitabo yanditse byose bidahuje. Muri bimwe yari yaranditse ibyerekeranye no kwizera n'imirimo myiza, kandi n'abanzi be ntibavuze gusa ko ibyo bitabo ntacyo bitwaye, ko ahubwo binafitiye abantu akamaro. Kwisubiraho akavuguruza ibyo bitabo byaba ari uguciraho iteka ukuri abantu bose bemeye. Umugabane wa kabiri w'ibitabo bye wari ugendereye kugaragaza gushayisha mu bibi ndetse n'amahano yakorwaga n'ubuyobozi bw'ubupapa. Gukuraho izo nyandiko byaba ari ugutera imbaraga iterabwoba rya Roma. Yemera ko yarwanyije abantu ku giti cyabo bari barashyigikiye ibibi byariho. Ku byerekeye ibi, uwo mugabane wa gatatu yemeye adahatwa ko yabatonetse cyane kurenza uko byari ngombwa. Ntabwo yemeye adahatwa ko yabatonetse ntabwo yigiraga intungane, ariko kandi n'ibyo bitabo ntiyashoboraga kuvuga ko byavaho, kuko iyo akora atyo byari gutera ishema abanzi b'ukuri, bityo bari kuboneraho urwaho rwo kurimbura ubwoko bw'Imana babukorera ubugome bukomeye cyane. Uyu ni umugabo utagurwa cyangwa agurishwe, ni umuntu utazahabwa ibihembo, ni umuntu utazahabwa icyubahiro ngo azamurwe. Imana ikeneye abantu ibintu by'icyubahiro babishyira ku ruhande. Imana ikeneye abantu batazashukishwa ibintu by'imyanya. Imana ikeneye abantu batazashukishwa ibintu by'amafaranga ngo bagurishe ukuri. Ikeneye abantu ibintu by'icyubahiro babishyira ku ruhande. Imana ikeneye abantu batazashukishwa ibintu by'imyanya. Imana ikeneye abantu batazashukishwa ibintu by'amafaranga ngo bagurishe ukuri. Imana ikeneye abagabo bameze nka Martin Luther. Imana ikeneye abantu gusa bitaye ku gakiza k'imitima yabo n'imitima y'abatuye isi. Uwo ni umugabo Imana ikeneye muri iyi minsi. Reka tujye ku magambo asoza iki cyigisho cyacu.
ndajya mbabwire yuko hakoreshejwe umuhati ukomeye cyane ngo Martin Luther yisubireho, ariko Martin Luther iyo mitego yose yarayisimbutse. Martin Luther nta kintu na kimwe yigeze yemera cyashoboraga gutuma umurimo Imana yari yaramushinze ukoma mu nkokora. Ndajya mbabwire ibanga rya Martin Luther rikomeye cyane, ari ryo kintu dutekerezaho cyane, kubera yuko niho hashingiye imbaraga Martin Luther yakoreshaga. Martin Luther ntabwo yari umuntu wirebaho ubwe ngo yumve ari shyashya, yumve yihagije, ahubwo Martin Luther yishingikirizaga ku mbaraga z'Imana no ku masezerano yayo, kandi ibyo bintu yabikoraga akenshi yibereye mu rwiherero. Aho hantu niho Imana yagendaga ikaganira nawe, bityo aho hantu akakura imbaraga ikomeye cyane. Igihe Martin Luther yabonaga ibihe bikomeye cyane, akabona mu by'ukuri agiye kugezwa ahantu hakomeye cyane ndetse ku buryo byamuviramo gupfa, dore amagambo yavuze akomeye cyane ku ipaji 114. ngira ngo aya magambo natwe turusheho kuyatekerezaho cyane kugira ngo abe ariyo atubera umusingi muri kino cyigisho cyacu. Paragrafu ya 2 baravuze ngo bukeye bwaho yagombaga kwitaba kugira ngo atange igisubizo cye giheruka. Reka mbabwire, ubu natwe tugiye kuzira kino cyigisho cyacu. Paragrafu ya 2 baravuze ngo bukeye bwaho yagombaga kwitaba kugira ngo atange igisubizo cye giheruka. Reka mbabwire, ubu natwe tugiye kuzitaba ngo dutange igisubizo cyacu giheruka. Ndajya mbabwire yuko ubutumwa turabuvuga, ndajya mbabwire yuko twandika ibintu byinshi cyane, ndajya mbabwire yuko n'amatelefone tukoresha ibyo bintu byose birarikodingwa, ibintu byose biri gushyirwa ku ruhande. Kandi ndajya mbabwire ko umuntu wese muri iyi minsi agomba kwitegura ko agiye kuzahamagarwa imbere y'inteko y'abategetsi bakuru, imbere y'abategetsi y'itorero na leta. Abayobozi b'itorero bamwe ubu ngubu bari mu bugambanyi nk'uko Martin Luther yabivuze. Kandi ndajya mbabwire ko iyo twasomaga agatabo k'ububyutse volume ya 7 twasomyemo icyisho cya nyuma cyavuga ngo umuburo uheruka, bagaragaje amatsinda nagiye kuboneka mu itorero ry'Imana, abantu bagiye kwikomeza ku Mana, kandi ko hagiye kuboneka mu itsinda ry'abantu bita ba Yuda, kandi ko hagiye kuboneka mu itsinda ry'abantu bita ba Bara bizera. Abo bantu bari mu bayobozi b'itora, abapasitoro. Abo bantu bazava mu barayike bamwe na bamwe, nk'uko ijambo ry'Imana rigaragaza ngo inyenyeri nyinshi twishimiye kumurika kwazo zimwe zizazimira mu mwijima. Niyo mpamvu mwe mwizera, ndakwinginga cyane ngo ukure amaso ku muyobozi uwo ari we wese, hanga amaso mu ijambo ry'Imana, maze umuntu navuga ibidahwanye n'ijambo ry'Imana ntuzigere umukurikira, ntuzamukurikire, hanga amaso Yesu Kristo wenyine gusa. Niwishingikiriza ku bayobozi muri iyi minsi, si uko nkubwiye ko abayobozi bose bayobye, oya, harimo abantu b'Imana ariko harimo n'intumwa za Satani. Niyo mpamvu hanga amaso Umukiza, hanga amaso ye mu ijambo ry'Imana. Fata umwuka w'ubuhanuzi na Bibiliya bikubera intwaro yawe, maze uvuga ibihwanye n'iryo jambo mugendane, uvuga ibinyuranyeho na gatoya kiya bikubera intwaro yawe, maze uvuga ibihwanye n'iryo jambo mugendane, uvuga ibinyuranyeho na gatoya ashyize mu inyurabwenge ye, uwo nguwo ntuzamuramutse, ntuzanamusuze, kuko niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Ndajya mbabwire yuko ubu turasabwa kwiga ijambo ry'Imana umuntu wese ku giti cye. Mu gitabo cyitwa ubutumwa ku basore baravuze ngo ntabwo abantu bakwiriye kwiyicarira wenda bavuge bati ngiye si umubwiriza butumwa usanga ukoresha amavuna, wenda se sinsanzwe nkoresha amavugurura. Oya, ngo buri muntu wese agomba kuzagira aho ahurira no guhamya Imana ku giti cye. Iyi minsi tugiye kujyamo ngo abantu bazisanga bari imbere y'inteko y'abategetsi bakuru, inteko zishinga amategeko mu nkiko zikomeye cyane. Kandi nasomye ayo magambo nyasoma, baranditse ngo abantu benshi zera babizi, ariko ngo nibagere imbere y'inteko z'abategetsi bakuru, inkiko, ngo abantu benshi cyane ngo bazarya iminwa, ndetse abantu benshi cyane bemezwe kugendera mu binyoma bafatirwe muri icyo cyuho kubera ubumenyi bukeya bwimbitse mu byo bizera. Ngo abantu benshi ngo nibwo bazajya babona ko burya ibintu bavugaga bizeraga burya batari babizi.
bukeye bwaho yagombaga kwitaba kugira ngo atange igisubizo cye giheruka. Igihe yitegerezaga imbaraga zari zibumbiye hamwe ngo zirwanye ukuri, umutima we waramusimbukaga, kwizera kwe kwarahungabanye, maze agira gutinya, ahinda umushyitsi, maze ubwoba bwinshi buramutaha. Reka mbabwire, aya magambo ni meza cyane. Aya magambo aragaragaza ko burya Martin Luther nawe yari umuntu nkawe. Martin Luther burya nawe yari umunyantege nkawe. Martin Luther burya nawe imbaraga yayikuraga muri cya cyumba cy'amasengesho. Martin Luther burya nawe imbaraga yayikuraga muri cya cyumba cy'amasengesho. Martin Luther biratangaje, iyo uri kumubona mu ntangiriro za mbere ushobora kugira ati wenda ni umumarayika waje mu isi akihindura umuntu. Ushobora kugira ngo yari yambaye undi mubiri utari umubiri nk'uwawe. Oya, Martin Luther Imana yemeye kumugaragaza hano, nawe yagize ubwoba, yahinze umushyitsi nk'uko natwe tuwuhinda. Biragaragara yuko ibanga rya Martin Luther ry'imbaraga yabaga afite kugira ngo avuge amagambo avuga ngo niyo bacana umuriro bakawukura i Wittenberg bakawugeza i Homu, nzawucamo nshikamye, nzagenda nkure amenyo y'icyo gikoko kubwo guhamya izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Martin Luther ntago aya magambo yavuga kuko afite ubundi budahangarwa, kuko ari ikindi kiremwa kiremye ukundi kuntu, ahubwo ibanga ryari rishingiye ku mushyikirano yari yaragiranye n'Imana wa buri munsi. Kandi natwe umushyikirano tuwugira, tuzaba twiteguye guhagarara imbere y'abategetsi bakuru y'inkiko duhamya izina ry'Imana. Imbaraga z'umwijima zisa n'izenda kunesha. Ibicu by'umwijima byari bimugose kandi byasaga n'ibimutandukanyije n'Imana. Mbese hano mushobora kwibaza umuntu wigeze ugera aho nawe n'ibicu bimugota by'umwijima akamera nk'utandukanyijwe n'Imana. Uyu ni Yesu Kristo. Mbese byagenze gute kuri Martin Luther? Bisa n'ibimugose. Yumvaga akeneye ibyiringiro ko Uhoraho Nyiringabo azabana nawe. Muri ako gahinda yubamye hasi maze asuka amaganya no gutaka kwe bitagiraga umuntu wabashaga kubisobanukirwa uretse Imana yonyine. Yaringinze ati, ayi Imana ishobora byose, Mana ihoraho, mbega ukuntu isi ari ingome, dore yasamuye akanwa kayo ngo imire, kandi mfite ibyiringiro bike muri wowe. Niba ngomba kwiringira imbaraga z'ab'iyi si, urwanjye rwaba rwushe. Isaha yanjye yanyuma irageze, namaze gucirwa urubanza. Mana, mfasha ngo nsinde abanyabwenge bose bo ku isi. Bikore Mana, wowe wenyine, kuko uyu atari umurimo wanjye ahubwo ari uwawe. Ntacyo mfite nakora, ntacyo mfite kuvugana n'abakomeye b'isi, ariko umurimo ni uwawe, kandi ni umurimo utunganye kandi w'iteka ryose. Nyagasani mfasha. Mana ikiranuka kandi idahinduka, siniringiye umuntu uwo ari we wese. Iby'umuntu byose ntibyizerwa, ikimukomokaho cyose kiragwaguza. Wamisemo ngo nkore uyu murimo. Mana mbi ruhande kubw'umwana wawe ukunda Yesu Kristo, we murengezi wanjye, ingabo inkingira n'igihome gikomeye. Imana nyir'ubwenge bwose yatumye Luther asobanukirwa n'akaga kamutegereje, kugira ngo atiringira imbaraga ze bwite, kandi ngo agire amakenga yo kwishora mu kaga. Nyamara gutinya Imana rwose yatumye Luther asobanukirwa n'akaga kamutegereje, kugira ngo atiringira imbaraga ze bwite, kandi ngo agire amakenga yo kwishora mu kaga. Nyamara gutinya umubabaro yari kugira, ubwoba bw'iyicarubozo cyangwa urupfu byasabaga n'ibimutegereje, ntabwo aribyo byatumye ubwoba bwinshi bumutaha, ahubwo yari ageze mu gihe gikomeye cyane, kandi yumvaga adafite imbaraga zihagije zo guhangana nacyo. Umurimo w'ukuri wajyaga gutsindwa bitewe n'intege nke ze. Yikiranije Imana asenga, adaharanira umutekano we bwite, ahubwo agamije intsinzi y'ubutumwa bwiza. Amen. Martin Luther igihe yari amaze kumva atentebutse, ikintu cya mbere yakoze yatakambiye Imana, nk'uko Yesu Kristo nawe igihe yatentebukaga ari Getsemani yavuze ngo Mana, agahamagara abigishwa. Igihe yabonaga yuko agiye gusakirana n'imbaraga ikomeye mu mutima we, kitari isengesho. Niko na Martin Luther nawe yagenje. Nshuti bavandimwe, ndagira ngo mbinginge cyane, ubwo tugeze mu isaha ikomeye nk'iyo Martin Luther yari agezemo, kugira ngo natwe
twishingikirize ku mana kandi dusabe imana iduhe ubutwari mu mitima yacu bumeze nk'ubw'umugabo bita Martin Luther. Ibi bintu tuzabigeraho tugize imibereho nk'iyo Martin Luther yabayeho. Martin Luther yari umunyamasengesho. Martin Luther yizeraga amasezerano y'Imana. Imana iduhe umutima nk'uyu mugabo, Imana iduhe umutima ukomeye cyane, ukomeye mu Mana. Nibyo ngusabiye muri kano kanya kandi nanjye byisabira mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenga Imana. Uwera turagushimye Imana ikomeye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye yuko wemeye ko ijambo ryawe ritambuka. Twize icyigisho cya 8 kivuga ngo Luther imbere y'abategetsi y'inama y'abategetsi bakuru yatubashisha guhagarara mu gihe gikomeye nk'icyo uyu muntu w'Imana Luther yanyuzemo kandi bigasoza atagamburuye. Ntabwo twabyishoboza ahubwo bitwigishe mu izina rya Yesu, amen.